Mufitaye cyo kibazo uko kuba gihari cyo kirahari nibyo byandi cyacha kiganiro twakoze turavuga ngo byose birangiye niba wateye intambwe uramwegera ni uravuga ngo reka musaba imbabazi buriya rero sije wateri intambwe ahubwo ni we wate uzi ko we afite ikibazo kandi akabashaka kuba umukiranutsi mu mutima we no kugira ngo isimenye ko ari umukirisitu kazi ari umukiranutsi mu mutima we we yateriyo ntambwe akamamagara ntambwe ntabwo ari kwiterera kuri kamera so urumva niba ubwiye umuntu ndi mu kiganiro agahita akubwira atari ko dufitanye ikibazo ifoke ko we akubwira ikibazo mufitanye yametishemo abashumba hitamo yongwe ndabwira ni kereka turi kumwe n'undi muntu muri social media harimo barushenye gye narengesanga indaya zigira koperative yo gukundana abanyonzi bagira koperative yo gukundana abamotari bagira koperative yo kushyira hamwe umwe yagira ikibazo nk'umotari abandi bakamutabara nizi modoka zitwara abagenzi za mini za kwasteri zigira ishyirahamwe zihuriramo ya ariko iyo urebye muri uyu murimo w'Imana muri social media haba mu bari muri social media muri twe tuba muri social media n'abataba muri social media bibiri ravuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonja urukundo rwarakonje ku bantu benshi rero ibyo tuvuga ibyo dukora byakabaye bijyana n'imirimo y'amagambo tuvuga bazaza wowe nimba koko ntacyo wishinje wazateye intambwe ukabaza mushiki wawe icyo mupfa buriya rero wari bwawe n'u Rwanda rujya gusaba Kongo imbabazi Kongo nivuga ngo u Rwanda rurayitera ngo rufashe mu Veritrua kandi atari byo nese wari bwabo n'u Rwanda rujya kuvuga ngo kisete tuba ngo tubabarire oya kisege tugaragaza ibibazo we ni ubu ugomba kugaragaza ibibazo akavuga atari ko ni mutwicaranye n'abantu runaka dufitanye ibibazo nge rero ntabwo bizi ibibazo aho bituruka ubivuga ni wowe ufite ibibazo n'ibinyiri ibibazo nge nta bibazo mfite parika kwa Mutesi waparitse neza yizera ntumusende ngo ariko mwene data w'umugore cyangwa w'umugabo nashaka gutandukana atane kuko mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ataba gihambiriwe kubw'amategeko so urumva rero hari ababifata mu buryo bumwe Yesu ntigeze ashaka umugore ariko yavuze ku by'urushako rero uyu munsi wa none umuntu akaba yavuga ati kanaka nta mugore agira nta mugabo afite kuki avuga ibintu binini kandi nawe atabyujuje hari inzira rero umuntu aba yaranyuzemo zatuma agira inyigisho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko gusa icyo navuga cyo ntabwo divorce ari ikintu cyiza si ikintu cyo kwishimira kandi rero niba Imana yarababariye Yesu yaravuze ngo uwica Yesu yaravuze ngo ukora icyaha ngo uwica azababarirwa ngo ariko utukumwuka bera ntazababarirwa niba Imana ishobora kubabarira umuntu wisha undi n'igihugu kikababarira umuntu wisha uwundi umuturage mugenzi wiwe ibyaha runaka bikaba bibabarirwa kuki Imana itababarira uwakoze divorce ngo yongere nawe avuge ngo Mana mbabarira mu mahirwe ya mbere byaranze mu mahirwe ya kabiri ikigikira sinzajya mu bya gatatu kereka ababikorera ingeso gushaka rimwe ugashaka kabiri ugashaka gatatu ukarenga ni ingeso hari ibindi gushaka bwa gatatu ni ingeso cyaba ari ingeso mariage eshatu ntabwo ibyo bintu ari byiza urumva ibyago ni rimwe wa divorce rimwe kabiri ariko gatatu kane ntabwo byaba ari byo gore bwa kabiri bikanga gatatu ntago washaka bose no guhita nkora umuryango w'abana banje navuga rero bana dore iwanyu ngaha uyu ndi cyo ndi hano aya ntago byakunda babigira bityo none urabaseka ntabwo navuga ngo nukubaseka so kubaseka ariko umunyarwanda yaravuze ngo akabigira akabizi karyimba gubugari bwaritse ibi bintu bya divorce hari ababigiramo ubucuruzi business kavuga nda divorce ni uwa mbere
mugira icyo mukuraho niba ntacyo afite ndashaka wa kabiri nzakimukuraho wa kabiri ni byanga nzashaka wa gatatu nzakimukuraho kangaye kane gutya ibintu nk'ibyo ariko ntabwo ari byo sireka nizere ko meze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana nje ndi Albert Niyonsaba Chris Green zacu turi kumwe na Revera Pasteur Niyonzima Jean Claude niwe tugiye kuganira so bwa mbere so nubwa nyuma tuganire hano kuri Baraka TV reka tunamushimire uburyo wajya dufasha mu guteza imbere Baraka TV kazamuka ntacyo turabona twamushimira ariko bice dufite na magambo meza reka tumubwire ngo Imana imuhumugisha pase turabakiriye murakoze meze neza ndashimira Imana ziko uri mu bantu bafashije Baraka TV gitangira hari abantu nagiye mpamagara ntago ndavuga amazina yabo hano bakanyima ibiganiro ati ntago turi kujya mu biganiro ariko nyuma naje kumenya ko Baraka TV ari uko yari ntoya kuko nyuma bagiye bampamagara imbonye bambwiraga ko batari kutanga ibiganiro ejo nkabona bakoze ahandi ariko nabanaga ruko Baraka TV nyina kiri ntoya ariko wowe naje kukureba mfite abasabu igihumbi turakorana ikiganiro urakoze Baraka urakoze Rubel buriya munyarwanda naciye umugani navuga ngo nizibika zaramake buriya nka Isimbi TV yaturutse nayo yaturutse ku basabu umwe babiri batatu bane batanu bataratu barindwi umunani icyenda icumi Afrimagasi ikinyarwanda n'icyongereza nayo ni uko za The Choice za Red Bruges ID zose cyane zose tuzi zigize rero kandi nta uba kwisa atabanje kuvuka zose rero zavutse ngo nawe wavutse rero njye navuga ahubwo ngo kuraje komera utere imbere uzagera kure uzagera kubikomeye uzubaka amazu uzagira urugo rwiza uzagira inshuti z'umugisha ibyo byose uzabihabwa na Baraka TV kuko Munyarwanda yavuze ngo hatari umwaga uruhu rw'imbaraga uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu hatari umwaga rero Imana izakurinda abanyamwaga ikurinde n'umwaga izaguha abanyamugisha iguze n'abanyamugisha ikurinde abanyamivumo izakurinda ishyari n'abanyeshyari ibyiwanyu bireze muri YouTube bireze ndabizi neza cyane ari n'abangiriye amashyari ngo nakoze ikiganiro kwa Rutayisire ngo sinababwira ngo baze bafatire kamera ndabwira ariko ikiganiro cyasabwe na Baraka Baraka niyo yagisabye nanjye nari umutumirwa muri icyo kiganiro so urumva rero ibintu byose inzira tubamo zose inzira tunyuramo zose zifite ubunyerere izidafite ubunyerere ibirimo imikoki itarimo imikoki nahaterera hadaterera usanga harimo amabuye ibintu byose rero bajyana kwa Rutayisire twari tugiye muri press conference cyangwa ari ikiganiro ibyo byakaba yari nkanjye wagitewe nkabwira Pastor Rutayisire nti ariko ndifuza ko dukorana ikiganiro na kamera izi n'izi ari nkanjye wagisabye rero sije wagisabye nanjye wantumiye nkuko umaze kwakira ubutumire umaze gusaba ikiganiro cyemerewe nanjye byawe nkuko ntumirwa nk'abandi bose rero navuga ngo kandi abanyeshyari ntibagera kure bashobora kugenda ariko amaherezo bagira imbere bakananirwa ariko umuntu utagira ishyari ni yagenda buke mwendo wa pole ndiyo mwendo ni kumuswari yavuze ngo buke rwo rugendo ejo ni heza rero Imana iraje bihindure ni kumuhanzi kabaganza Liliane yaririmbye ejo ni heza Imana iraje bihindure itera imbere wari muri komantere bavuga ngo uzajye witwara mu biganiro byose ngo uzajye witwara nka kurya ari witwaye kwa Rutayisire witonde umwana w'Imana nibyo koko buriya tuba turi inzandiko zisomwa n'abantu bose kandi ibyo tuvuga ibyo dukora iyo tugenda Bibiliya iravuga ngo mbese mu byurya wubaha Imana mbese mu byunywa wubaha Imana mbese mu byukora wubaha Imana tekereza maze wibaze niko Bibiliya ivuga mu gitabo cya Zaburi Dawidi yaniko yanditse rero Dr. Kanoni Rutayisire wumvise ko anyemere kumbera inshuti umujyanama ko yanambera na pari yewe nakoze ubukwe njye n'abankoze ubukwe ibyo yarabyemeye akana ko kunsezeranya kanuni zabo cyangwa amahame yabo atemera divorce ibyo narabimwubahiye rero buri muntu buri rugo rwose rugira amahame yarwo nibwira yuko narabishimye kandi ndabimushimira na nyuma ya burya ndamusuhuza natangiye kujya suhuza umusaza umujyanama roro mudo
w'imivugire mbasaba imana ngo imana ifashe hari giye nshiduka navuze cyane kuko genda umubwiriza butumwa babwiza butumwa ro hari giye tujya mu muhango ngo nawe umubwiriza butumwa soje ubona ari mingere nyinshi we afite uburyo yinjira mu kwigisha ijwa karizamura atangiye kubwiriza ubutumwa kongera karimano akanyura mu kwigisha so ari muntuza ariko umubwiriza butumwa special ufite iyo mpano yo kubwiza ubutumwa gusa yo kwigisha itarimo wagenda muri pa ijwi riri hejuru gusa rero muzehe rutayisire we ubona ko atangira yigisha aka yagira hagatakajya mwibwiriza butumwa uretse wende byo banditse kira kiganira ibindi bintu mucyaguhinduyeho na bitatu ushobora gusezeranya abadukurikiye ukavuga ngo ibi bintu rwose ntago muzongera kubimbonamo cyakubimbonaho kuburyo niba bikubonaho kuko ari wowe ubyemereye bizakubera icyaha nk'ibintu bo kwigisha ni uguhozaho kandi uwigaruta uwanga Rwanda yaravuze ngo uhemuka uhubutse ukababazwa ugatekereza ubabazwa uhemuka uhubutse ugatekereza ubabazwa yani magambo ibyo uvuze uhubutse ntuba wabitekerejeho ariko kwa kubabazwa muri kwa kubabazwa kwawe niho hazamo ngo ariko kukina bikoze kuki ibi byabayeho byabireho iki rero navuga ngo Imana izaturinde guhubuka sije genyene gusa nabandi babikora Imana izatanga inyigisho nziza izaduhe ko izaduhe guhugura kw'Imana kuwe muri twe kurushaho kuba muri twebwe kandi Imana iduhe gukora ibyiza iduhe kugira ibiganiro bizima kugira ngo buriya kwicarana na Rutayisire no kwicarana na ura nubona umuntu wagiriwe ikizere n'umukuru w'igihugu akayobora gahunda y'umukuru w'igihugu akateranya abayobozi bose b'igihugu aba president republika inama ya guverinoma abadepite abasenateri abapolisi abasirikare ba mayors ba guverineri icyo bitango amasengesho ya garukushime Rwanda shima imana Rutayisire yayoboye nk'imyaka igeze muri ingahe president republika avuga ati turashimira pasteur Rutayisire kuburyo yadutegura ibintu nk'ibi amasengesho y'igihugu y'abayobozi b'igihugu ibintu nk'ibyo urumva ari umuntu nk'uwo hari urundi rwego bafite wowe udafite navuze ngo mubonamo ibintu bitatu cya mbere mubonamo ubunyarwanda kandi ufite ubumuntu muri we kabiri nkamubonamo umushumba ufite impuguro z'ubushumba zo guhugura abashumba gatatu nkamubonamo ubumenyi nka dokiteri koko ufite ubumenya afite muri administration mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kandi nkanamubonamo ko ari umuntu w'umwizerwa ku mana ndetse n'igihugu muri rusange bakoze umujyanama mwiza yego mbere yuko uhura nawe wumvaga hari ibikuvuna bitewe nuko abantu bagufata bisanzwe ariko kivayo nibura ukumvura ruhutse kuri byose nibyo ari uburyo abantu babona umuntu wadivorosheje cyangwa se wumva umudivorose bakumva ko yateye ingoma icumu cyangwa yateye ibuye muri perezidansi ya repubulika n'urugero ariko divorce ni impanuka ni nk'uko umuntu ajya gukaraba muri dushe azi ko agiye kwimanuraho amazi yamara gukaraba yatambuka akanyirira ku makaro yo muri dushe ugasanga yikubise hasi ahita apfa kandi yarabyutse abyukanye imigambi myiza abyutse avuga ngo ngiye gukaraba ngiye koga nambare nisigaye nambare nge muri gahunda aba yapangiye avuga ati ndaba ndaha ndajya mu kazi cyangwa ndaba ndaha naha ariko bikarangira yikubise hasi iyo adapfuye aravunika iyo ni impanuka rero na divorce rero ni impanuka igwirira umugabo cyangwa umugore baba batabiteganyije kuko mu gushaka kwabo ntabwo bateganya divorce abashaka bibarimo neza umugabo cyangwa umugore umusore cyangwa inkumi ntabwo baba bateganyije divorce abo bateganya kuzabana karamata hakazamo n'ijambo rivuga ngo urwaye cyangwa uri muzima mu bukire no mu bukene tuzabana iteka ariko uyu munsi wa none iyo ubukene buje umwe ari ashingura make karenge akavuga ubuzima ntabwo nabuturamo kandi basezeranye
kuzabana karamata bakize cyangwa bakennye babyaye batabyaye ariko uyu munsi wa none umugore namara imyaka 5 atarasama umuryango w'umugabo uratangira uvuga atari iyo ngomba wayijyana gahehe ngo hari umuryango winjira mu by'umugore nanjye guti sarikani ari ibintu nyine buriya Ruberi nuko utarashaka buriya gahwa kari kuwundi karahandurika ariko buriya numara gushaka nibwo uzamenya abanzi n'abakunzi iyo wamaze gushaka kugira abanzi n'abakunzi hari abajyanama beza hakaba n'abajyanama babi uvuga ubundi uriya mugore wamujyanaga he iriya ntabyara buriya ni karandezi iwabo buriya iwabo baramuzinze yaje baramuzinze hazaza n'abandi bavuga bati mwegere Imana musenga Imana abo ni beza n'abazavuga bati ni mujye mu bapfumu mujye gushakira mu bapfumu gatatu arabaza avuga ngo ari kuriya mugore wamwirukanye ugashaka uwundi bene abo ngabo rero ntibabura ariko twavuga ngo Imana ishyigikire buri muntu wese mu buryo umwe cyangwa se ubundi kuko divorce si ikintu umuntu yifuriza undi ntabwo ari ikintu kiri fiyeri wavuga ngo mbega ibintu byiza mbe no wumvise ko Rutayisire arambwiye ati ahubwo jya ubyigisha bya divorce ni nawe uri professeur wabyo kuko n'uwundi umuntu yigisha icyazi rero ntabwo divorce nayishimira umuntu byambayeho sinatekereza kuzongera no gushaka ariko ubu byaraje ko nakongera gushaka ubu ndabyumva muri rwose nkavuga ngo kandi Imana ifashije uyu mwaka wa 2023 igihe cyose bizemerera Uwiteka azabishoboze uyu mwaka urumva uko byagenda kose udashaka kuba warangira uri wenyine Arubeli uriya kuba wenyine ni ibintu bigoranye nk'ubu bashoboye gukwinjira mu cyumba cyanjye ushobora gusanga ntashashe oya ushobora gukoropa cyangwa hamagara umwana agakoropa muri aya makaro inzu yose akayiheta urabona uko ingana ariko imbogamizi ibihari ushobora no kuburara kandi utabuze ibyo urya kubera kugira ubute rimwe na rimwe n'igifu kikaba cyana kurya ukarwara n'igifu kandi utajya kurwara igifu rimwe na rimwe ukasiga udashashe ukagaruka wiryamira hadashashe so ni byinshi kuba waba uri wenyine udafite uwo muganira ukugisha inama ugisha inama ukubaza waramutsute wiriwute wariye ntiwariye wanyoye utuzi ntiwatunyoye sheriya umurimo w'Imana se uyu munsi gahunda imeze ite ibintu nk'ibyo so urumva rero bene ibyo byose biba bikenewe ariko reka mvuge ngo Imana itwibuke kandi Imana ingirire neza muri byose yego pastor uko witegereza abantu bagufata hari ibyo uzi abantu bagufataho nabi cyangwa bagufata nabi kandi utari nabi utari kubi n'izi abantu bakwibeshyaho mu myitwarire n'imigire yabo abantu buriya banyibeshyaho ko korode agira amahane kandi korode singira amahane ndi wa muntu ushobora kunyerera ariko singwe ngo ngere hasi kandi kunyerera buriya nta utanyerera nta utatsitara ikibi no gusitara ino rigaherayo rigacika ariko korode ashobora kuburakara nk'uko abandi barakara ndi umuntu na Yesu yararakaye mujinya ushobora kuza akanya gatoya bigahita igihe byanjye bigahita binarangiriraho ushobora no kuntera ingumi yo mu maso rwose akanabyimba mu minota ingahe tugahita twiyunga bikarangira korode singira inzika korode si ndi wa muntu udashobora kugira inzika muri jyewe ndi wa muntu utagira guhora nibuka nabo umuntu yangiriye ibyo ntabwo bishobora kuranga umutima wanjye rero numva gusa ashobora umuntu ashobora kubona uko mvuga akavuga ati uriya mugabo ashobora kuba agira amahane ariko mu by'ukuri ntabwo ariko biteye siko bimeze kuvuga ni imiterere ntabwo bifite aho bihuriye n'amahane nesukaba ubona bundi umbwije kuri se uri gupanga ubukwe mu mwaka byo kuri ufite fiance cyangwa nawe uwo muri gupanga ku uwo mwabana ntabwo nkubwiye ngo ufite fiance kuko naboneka nzabikubwira fiance naboneka nzabikubwira reka mvuge ngo ubu ntawe mfite ariko azaboneka Imana irabafite ifite abagore benshi ifite abakobwa benshi yaremye uyu munsi wa none bibiri avuga ngo kurira kwarari umuntu bwa kibondo zikavuga ushobora kuba namufite uyu munsi wo tubyumva kimwe ejo akazaba ahari
cyangwa ashobora kuba ari uwo maze ari umaze imisa nyitegereza tunaganiye wanambaza makuru muraho meze mute akaba atarazi imigabo n'imigambi ifite yakumva afite imigabo n'imigambi byiza yo kubaka ndi serious akaba ati eh pastor burya se nuko bimeze atari kuzi ko burya nange arukomeze ugasanga rwo dutangiye kuganira eh ariko ubukuru uyu mwanya ntawe ufite nawe hari yego dukurikiye wakumva abaye interested kuri ibyo ngibyo nyaka kuvuga ngo nshaka gushakana na Pastor Claude ibintu nka bitatu amubwira agomba kwitondera bitatu icya mbere buri ya Albert izi social media tubaho twese turaziranye umuntu ushobora kumbaza uti muri yambona ugasanga amagayo ndiwe muri social media twebwe aba muri social media nta rukundo ruba muri twebwe habamo amashyari impamvu habamo amashyari sore umuntu umwe yahamagaye undi umuntu umwe yarampamagaye arambaza ariko umudamu uyu n'uyu uramuzi wo muri social media tavuga ndamubona umubona ute umuzi hiki tavuga muzi neza nta kibazo afite nta kibazo kiba rwose na gitoya noneho undi wa mudamu umuntu nawe amuhamagaye urumva ko agenda mwubatse umuntu amuhamagaye amumbaza uriya mugabo ubona atagira amahano uriya mugabo wawe ibiki n'ibiki kubera iki babasha kugira ngo birehereho babyita ngo ni intama uwo mudamu ni umupasitoro kazi aba muri social media ni icyamamare muri social media ariko reka mbwira abantu ngo ishyari ni ribi ni umupasitoro ari muri social media aba muri social media ishyari ni inde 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 ntabwo namwumvise ntabwo numvise ibyo wambajije urumva hanyuma ubundi abantu bakunda bababeshye ntibakunda babwiza ukuri ariko impera n'imperuka nta nzira umunyarwanda yaravuze ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu ushobora gufata urugendo rufata indege ukagenda ariko amaherezo hari aho indege igera ikagwa yagwa kuri icyo kibuga ukahava ukinjira mu modoka ya modoka amaherezo ikakujyana ikakugeza aho wari ugiye mu rugo amaherezo y'inzira rero ni mu nzu ishyari ni ribi mwabwira abantu ku ishyari ari ribi ishyari ririca ishyari rirahemuka ishyari ryangiza byinshi Kayini yagize ishyari rya murumuna wa Abeli bimuviramo kuba icyomanzi Yuda yagize ishyari agambanira Yesu bimuviramo kwiyahura kuko buri ishyari ritera ingaruka mbi kwitekerezaho kumva ko ugasigara wicuza ibyo wakoze nduvuga ngo ibintu byose niyo mpamvu navuze ngo ukora ikintu uhubutse ugatekereza ubabaye ukaza kugitekereza ubabaye ukora ikintu uhubutse ukaza kugitekereza ubabaye mvuge ngo rero buri muntu wese uyu munsi wa none ibyiza ni uko yabana amahoro na mugenzi we pase uragira utyo ariko ku makuru mfite ndutari watubwiraho neza mu byukuri umbwiye nanjye ntumbeshye wiyunze na Pastor Mutesi twiyunga ku bijyanye n'iki ntambabazi ibintu nk'ibyo mufite icyo kibazo kuko kuba gihari cyo kirahari nibyo byandi cyacya kiganiro twakoze turavuga ngo byose birangiye niba wateye intambwe uramwegera ni uravuga ngo reka musabe imbabazi buriya rero sije watera intambwe ahubwo uwo niwe wate uzi ko we afite ikibazo kandi akaba ashaka kuba umukiranutsi mu mutima we no kugira ngo isimenye ko ari umukirisitu kazi ari umukiranutsi mu mutima we we yatera iyo ntambwe akamamagara ntambwe ntabwo yari kuyiterera kuri kamera so urumva niba ubwiye umuntu uti ndi mu kiganiro agahita akubwira atari ko dufitanye ikibazo ifoke ko we akubwira ikibazo mufitanye yametishemo abashumba ahitamo yongwe ndavuga kereka turi kumwe n'undi muntu atari yongwe gusa mvuga ntambabazi cyangwa
bura basanga yenda nk'umuhuza yanamubwiye ariko uko bucya bukira ibihe birahinduka yego ushobora gusanga ashobora no kubyumva cyangwa simbyumve yego niyo siba kugiriye utanze amakuru mayi kuri wowe ya oya ntabwo ari ntabwo ari we kundeho gaseka kundeho gaseka barushenye babaye benshi muri social media harimo barushenye gye narenge sanga indaya zigira koperative yo gukundana abanyonzi bagira koperative yo gukundana abamotari bagira koperative yo kushyira hamwe umwe yagira ikibazo nk'umotari abandi bakamutabara nizi modoka zitwara abagenzi za mini za kwasteri zigira ishyira hamwe zihuriramo ya ariko iyo urebye muri uyu murimo w'Imana muri social media haba mu bari muri social media muri twa tuba muri social media n'abataba muri social media bibiri ravuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonja urukundo rwarakonje ku bantu benshi rero ibyo tuvuga ibyo dukora byakabaye bijyana n'imirimo y'amagambo tuvuga ariko uyu munsi wa none bamporo kigeze kuba ngo rikanya kwa munye kwa chairman ngo abanyamuryango nidukundana urumva icyo giye yavuze iyo umuntu avuze ijambo nk'iryo abafite ahantu bikuye rimwe na rimwe byakaba yariho abivugirwa cyangwa se ubundi akaba yajya kubibwira uwo ngo wabibwira kuko aba n'ubundi yaba yari afite umwanya wo kubimubwiriramo nawe yavugaga we ku cyo giti nyine ariko urumva buriya ntakabura imvano yavuze ati twirirwa ahugunya ngo dukora akazi mwadushinze twirirwa dusimbagurika imitego twitaba kwa SC ku munyamabanga mukuru muri umuryango wa RPF urumva rero icyo gihe umuntu yavuze amagambo nk'ayo abafite hari ikintu abamaranye igihe kirekire cyane ku mutima nanjye rero navuga ngo abashumba bo muri social media cyane cyane urukundo rwabo ni ruke cyane kandi ntabwo ariko bidukwiriye ibyo tuvuga ibyo dukora dukwiye kuba icyitegererezo kuba tubona tukaba icyitegererezo kuba tubwira tukaba icyitegererezo burana nezero nganira tuganira na Dr. Rutayisire avuga ko yicanye na rutanga rw'amaboko muri RBA nyuma noneho ashatse kuyobye ikiganiro ngo bajye mu bya Yesu abanyamakuru batoya siyo sije twajemo ati muzayigira ubundi munsi akavuga ati nzanaganira na Sarongo gye Sarongo twanaganira nkamubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu ibyo nibyo bintu bikenewe kuko dukeneye ko buriya numvise yongo yarateye intambwe aravuga ngo reka Sarongo ndagukunda ngo Sarongo ndagukunda Sarongo nawe ngo nanjye sinkwanga ahubwo akantu nagize uzatubariza potere yongwe naho yavuze ngo Sarongo ndagukunda ngo uri umudive ngo umwana w'umudive by'ukuri urabizi ngo ikibazo ni ukukorana n'abantu b'abana wagiye ngo gukorana n'abantu bakuru uzamutubariza aho hantu yarashatse kuvuga iki apostle yego ndarengana wese cyashatse kuvuga ntakize hariyo yateye intambwe ahubwo ntateri intambwe bicarane nanone apotre yongwe amanuke ibyanditswe amanuke ibyanditswe abwiriza ubutumwa bwiza Sarongo kuko Sarongo hari ubutumwa agiye mufitiye bwihariye nshaka kuzamubwira ndi kumwe nawe mu kiganiro udutegurire umunsi ndashaka kuzahura na Sarongo mu kiganiro nkamubwira ubutumwa Yesu yamuntumyeho kuko nta muntu utahinduka Paulo twita intumwa ugaragara nk'intumwa muri Bibiliya yakoraga ibintu bibi cyane yicaga abagabo akabakona ubugabo bwabo abagore akabakata amabere ariko umunsi umwami Yesu aramusanga aravuga ngo Sawuli ndenganyiriza iki Sawuli aturinde mwami nkakuramya aravuga ati ndi Yesu uhora urenganya wica abantu banjye urenganya ubwoko bwanjye rero Sawuli aba Paulo Paulo ahinduka Sawuli Paulo ava kuba Sawuli aba Paulo aba intumwa ya Kristo mu cyimbo aba intumwa mu cyimbo cya Kristo kandi iyo umuntu rero ari mu buryo nk'ubwo yari mu ijambo umuntu akaba mu ijambo akaba mu gukiza akaba mu
icyatuma imitima yabeshi ihembuka ntako bisa kuko ijambo ry'Imana yatubwira ngo ibisarurwa bireze abareka basaruzi bakeye ijambo rikongera katubwira ngo igiti cyose data mu ijuru atateye kizarandurwa nuvuga ngo rero ibiti byose bitini byinshi hari ibiti bya mavoka iby'amapera bya kimeza iby'inturusu pinusi imisave ibyo byose ni ibiti ariko hari n'igiti nyirizina kimirimo kibikorwa runaka mu mutima w'umuntu mu bikorwa by'umuntu mu migende y'umuntu ibyo byose igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa reka ntangire mbwire buri muntu wese dukurikiranye kuri Baraka TV ngo buri giti cyose shitani yateye ku buzima bwawe gitangire kiranduke mu izina rya Yesu igiti cy'ubugumba kiranduke ugire urubyaro igiti cyo kubura akazi kiranduke igiti cyo kwirukanwa mu kazi kiranduke igiti cyo kubura ibyangombwa utuye kirandurwe wiri gukora za interview z'ubwene gihugu kugira ngo ubone ariko byaranze icyo ni igiti shitani yateye hagati yawe n'igihugu usaba ibyangombwa hari ibiti byinshi hari igiti cyo gusenya urugo rwawe uyu munsi wa none umugabo ntimucyumvikana umugore ntimucyumvikana abana ntibacyumvikana ababyeyi Yesu yaravuze ngo ngo umwana na nyina umwana na se mukazana na nyina bukwe ntibazumvikana kubera ibyo byose n'ubuhanuzi tugenda tubona bugenda busohora rero reka mbwire abantu ngo uyu munsi wa none buri giti cyose data wo mu ijuru atateye kiranduke mu izina rya Yesu igiti urarota bapfuye ukarota uri mu marimbo ujya guhamba ukarota bamwe harabarota bagenda ku magare bari ku igare abandi harabarota ibintu bipfuye ariko kuva uyu munsi ubona iki kiganiro igiti cyose data wo mu ijuru atateye kitangire kiranduke mu izina rya Yesu hari amagambo Yesu yabwiye Petero iyo dusomye mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 21 Yesu yabwiye Petero amubwira ngo Petero ukiri umusore wari ikenyezaga ngo ariko hari igihe kizagira ukenyezwe n'abandi bakujyana aho udashaka ukiri umusore Petero wari ikenyezaga wiyambikaga ipantaro ugafunga umukandara sentire warangiza ukajya aho ushaka ariko ngo hari igihe kizagira ugakenyezwa n'abandi bakakwerekezaho udashaka bakakujyana udashaka hari igihe kizagira uri umucuruzi urikoreramo ufata amafaranga yawe ukayabara wishyura inzu yawe cyangwa wibakira inzu yawe cyangwa ufite ikibanza cyawe urirambagiriza bikemera birashoboka yuko uyu munsi uri muzima ariko hari igihe kizagira ariko uyu munsi wa none muri icyo gihe Yesu yavuze ngo Petero hari igihe kizagira ukenyezwe n'abandi ndetse bakujyana udashaka ushobora kurwara uzi kwitwarira imodoka witwaraga mu modoka yawe ni urugero ariko uyu munsi wa none ukabura n'ubukuvana mu gitanda uryamyemo ukabura ubuguza ubugushyira mu modoka ukajyanwa n'abandi kwa muganga bakakujyana kwa muganga mbese aho udashaka ushobora kuba uburara waryaga ariko ukaburara ugasaba umuntu ukamusaba gucuraguza akakujyana aho udashaka ushobora kuba umaze igihe kirekire cyane mu bukode ukavuga atari ko mana uzampa inzu ryari inzu bakaryari ariko nyirinza akakubwira ngo nguhaye priyave nuvuga ngo akujyanye aho udashaka wari ikenyezaga wari yambikaga waracuruzaga wakoraga ibyo ushatse nta kintu na kimwe utakoraga ariko igihe kirageze ngo noneho ukorerwe ibyo udashaka Petero ukiri umusore wari ikenyezaga ariko hari igihe kizagera abandi bakujyane aho udashaka rero urumva turi mu gihe tudashaka abantu baratujyana aho tudashaka baraduha ibyo tudashaka ni ukurya iby'ubonye ni ukunywa iby'ubonye ni ukwakira iby'ubonye ni ukumva iby'ubonye mbese buri kintu cyose naho udashaka ngo ariko hari igihe kizagera ugakenyezwa n'abandi rero ndagira ngo buri muntu wese Imana igukureho gukenyezwa n'abandi utangire wikenyeze mu izina rya Yesu Imana iguha akazi kawe iguha urubyaro rwawe iguha iterambere ryawe iguha umugabo wawe iguha umugore wawe iguha ubuzima bwiza ikurinde sida ikurinde kanseri ikurinde diyabeti Petero ukiri umusore wari ikenyezaga ariko hari igihe kizajya ukenyezwe n'abandi Imana iguha umuntu muzima wo kugukenyeza atari uko kunigisha umukandara yego imuguhe mu izina rya Yesu haleluya urumva ko ikiganiro cyari gihindutse ivuga butumwa ariko n'ubundi nta kibazo twebwe hano ivuga butumwa rirakorwa ikiganiro kigakorwa byose nta kibazo icyo tuba tugamije nuko nta muntu dusenya ubwo aho twubaka arageza aho twubaka byaba ari umugisha ariko nabo dusenya ntabwo tujya dukora ikiganiro dufite ntabwo gusenya umuntu ntabwo mu biganiro byose twakoranye nta kiganiro ndaza ngo tugire intego yo gusenya umuntu uwo dusenya rero ajya tubabarira ntabwo aricyo tuba twagamije cyane nibyo byiza cyane wazaza wowe nimba koko
ntacyo wishinje wazateye namwe ukabaza mushiki wawe icyo mupfa buriya rero wari bwawo n'u Rwanda rujya gusaba kongo imbabazi kongo nivuga ngo Rwanda rurayitera ngo rufashe mu veritura kandi atari byo n'ese wari bwawo n'u Rwanda rujya kuvuga ngo kisete tuba ngo tubabarire oya kisege tugaragaza ibibazo we ni ubu ugomba kugaragaza ibibazo akavuga atari ko ni mutwicanye n'abantu runaka dufitanye ibibazo nge rero ntabwo bizi ibibazo aho bituruka ubivuga ni wowe ufite ibibazo ni wenyiri ibibazo nge nta bibazo mfite ndagusaba mutesi mbabazi ariko mutesi jamu mutesi waryihoreje zina mutesi rwose Pastor Ezine Mpyisi yavuze ijambo abantu baramuhagaritse bati muze parika hariya niko shahuwe ari kubasha parike hariya nindu paritse neza urumva rero urumva yewe se ndajya guparika kwa Mutesi wa paritse neza urumva twese turi mwisi kabazajya mu bwami bw'Imana nidukiranuka nidukora iby'Imana ishaka ukora ibyo data ashaka ubu niyo mwana w'Imana yego ndaparitse neza n'abaparika nabi se kandi mu guparika hano hamwe urumva bitaba ari ikibazo ufite uko mparitse nawe ufite uko aparitse buri umwe wese afite uko aparitse kuri jye mu mutima wanjye nta murubanza nicira numva ntarwo ntarwo ntekereza ntacyo umutekerezaho habe namba were rufite icyo ntekerezaho rwose n'ukuri navuga ngo wampamaga akabimbwira ntacyo bya bitwaye ambwiye ati duhure ntacyo uvugisha uvugisha umuntu kuko hari cyo kuko umukeneye hari amakuru ukeneye ibintu nk'ibyo so bonjour ntiyabura buriya ntuzaga guha umuntu bonjour mwaramutsira guma mu kinyarwanda niko bavuga yego buri umuntu utagusuhuza Albert baragusubiza ibyo tubyihorere tujye mu bindi biganiro shaka iyindi sije ibyo tubireke kwagiye kwa rutase akubwiye ati byose bigomba gushira yaravuze terega buriya suko tutagira abo dufitanye ibibazo suko ntagira abo dufitanye ibibazo hanze aha ariko sinabizana kuri social media nangira urambaza ngo arasubiza cyangwa ntansubiza se kwa niba ari telefone yange igiye hakaza umubare hakaza amagambo uragira ngo ayo magambo nyashyire hano kuri social media se ibyo simbizo uzabimubaza uzabimubaza bikwibwirira sigeye n'usubiza message zawe basta reka twikomereze nta kibazo bamwumva umugore waza mu buzima bwawe ukabaho uticuza yaba ari umugore umeze uti umuntu numwe wabaho nta n'umuntu numwe wagira umugabo ngo abe hatica wagira umugore ngo abe haticuza nta n'uwagira umugore ngo abe n'uwagira umugabo ngo abe haticuza ikintu gusa hari ukwicuza kwiza hano hari ukwicuza hari ukuvuga ngo ariko kera uko byasa kose urabona iyo abantu basezerana basezerana n'ubundi badafite kwicuza nta ujya mu buzima bw'undi ateganya ko azabuvamo ahubwo buri umwe wese abateganya ko buzaba ubuzima buhoraho bazabana karamata bazanezeranwa bazagera kuri byinshi bazasenga Imana bakaganira bari kumwe bakagendana bakaryamana bakabyarana bagatera imbere bagateza imbere igihugu cyabo muri ubwo buryo nta uteganya n'umwe kabazava mu buzima bw'undi niyo mpamvu isezerano ivuga ngo nkimara kumva icy'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda saba bashakanye ntagahato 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 kaba kari kuri umwe cyangwa uwundi nemeye ko wowe umbera umugore w'isezerano tukazabana nk'uko twabyemeje dukurikije kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka n'umugore nawe agasubiramo iyo ndahiro urumva rero ntawe uvuga ngo dukurikije uko tuzagirana ibibazo tuzatandukanwa n'ibibazo tuzaba tugiranye iyo ndahiro ntayihari haba no mu nzu y'Imana iyo ndahiro ntayihari mu nzu y'Imana hari ndahiro ivuga ngo ni ukuvuga ngo nzagukunda akaramata tuzabana akaramata tubye tutabye dukize cyangwa dukenye mu byiza no mu bibi tuzabana nzagukunda ariko ikibazo kibabaje muri iyi minsi ntabwo ariko biri abantu bibagirwa indahiro babarahiye
uzijambo rivuga ngo tubyaye tutabyaye warangiza uru mugabo wamara imyaka 3-5 umugore utabyara none namujyana gahehe umugore nawe agatangira akavuga atari ko mana kuki wemeye ko nshaka urugo nkuru nimo nacunaguzwa n'umuryango w'umugabo n'umugabo nawe arancunaguza akavuga ngo sije mugore genyine ngo abandi barashaka bagahita babyara mana wamfashije ukanteturura kubera iki kubera yuko bibagiwe indahiro Ezekiel 17:18 haravuga ngo kandi ngo yasuzuguye indahiro yari yakoreye imbere y'Imana n'abantu ntazarukoka rero indahiro kenshi dukora nazo ubwazo zitugira ingaruka yego hanyuma pastor gashize nyambona abantu benshi umbaza Imana niwe niyimbuzi ngeze nabona ndi umurondozi w'imitima y'abantu warumbajije ngo umugore urumva nifuza utatuma nicuza Imana niyimbuzi nawe ubwashobora kutamenya akareba isura y'umubiri musore yaravuze ngo sura si yo roho sura si yo roho rero uburanga si wo mutima uburanga bw'umuntu ntabwo ari wo mutima ahubwo uburanga bwiza ni uburanga bw'umutima ibyo umuntu akora ibyo avuga imyitwarire y'umuntu niyo bwayishobora kwereka umuntu icyerekezo cy'urushako rwiza kandi imihanda yose tubona si kwigira ya mahoro ikomere watewe n'urushako se hari umugore waza kigakemuka cyangwa yaza ariko n'umuntu ukagomeza ukabana nacyo nziko nahora mbana nacyo ntabwo nakirirwa nshaka kuko muri imbyi yaravuze ngo hari umuntu mubana akaguhoza amarira akakwibagiza byose akaguha ibishyashya akakubera icyomoro akomora umutima wawe ibitekerezo byawe ukibagirwa ibyo wahuye nabyo bitewe na kea yaguhaye bitewe n'ibiganiro mwagiranye rero umuntu nk'uwo ntabwo apfa kumumenya ngo usibye Imana yonyine imwifitiye gusa yaguhuza nawe ariko nta muntu wavuga ngo giye ngo ndashaka uyu ngo no mubana wabyara n'abana umuntu aba yari ibyariye ushobora kumenya imitima y'abana w'ibyari cyangwa ushobora kubona imikorere y'abana mu buryo umwe cyangwa ubundi ukavuga ati ari ku mwana nk'umubyeyi we ameze gutya uyu mwana nk'umubyeyi we ameze gutya uyu uyakora ibi uyakora ibi uyakunda ibi uyu yanga ibi ibintu nk'ibyo ariko ntushobora kumenya umutima w'umuntu bibiri avuga neza mu migani muri Yeremiya 17 aravuga ngo umutima w'umuntu ninde wawumenya ngo usibye Uwiteka urondora imitima wawuremye akawumenya rero nta muntu wamenya umutima w'umuntu ndondorumenye ibyo nkora byose werekane uko ndi kose nifa tukonari so wabyumvise rero ayimana ndondorera uyu mutima ni wowe ushoboye imana itarondoye umutima rero umurondozi w'umutima ni imana ntabwo ari umuntu warondora umutima iyo Uziya atarapfa biravuga ngo hari umwami witwaga Uziya ngo Uziya atarapfa Yesaya ntabwo yari bwabo n'Imana iyo Uziya yapfuye rero Uziya wa karande Uziya wa winarije buriya inarije uzi cyari cyo inarije hari umuntu baho mu buntu bw'ubwi mu bintu by'ubwiyemezi iyo bayita inarije inarije ni uku kwiyumvamo ko ari wowe ushoboye ikintu kandi utanagishoboye ukumva kuri igitangaza ukumva ko ari wowe wa mbere mu bintu mbese ibintu nk'ibyo so urumva rero bene ibyo ngibyo usanga bene uwo bamwita inarike ikintu cyose kwibonekeza ikintu cyose arakomeye ikintu cyose kandi rimwe na rimwe akaba ashaka n'ikintu ariko akanga kugitobora ngakivuga nk'uko cyakabaye akagicisha mu zindi nzira kizengurukije nk'umuntu mbese w'umunyacyubahiro nk'umuntu w'indangagaciro kandi ndangagaciro atayifite ahubwo ugasanga arazenguruka ku kibazo runaka inarike yego inarike kugira inarike muri wowe kugira inarike rutase rero yakubwiye ko yego yakubwiye ko uburyo uzajya ubyigishamo ari ukubwira abantu aho wagize intege nke muri bya bintu ariko bireba abantu tutakababwira ati umugore twabanaga agize none intege nke bituma dutandukana we ntazo ujya wishinja ariko zireba abantu zitari abantu ntuzi babwire
intege nke nta muntu n'umutagira intege nke n'abakizubatse itonda zitagwa bakizubatse nabo bitonde zitagwa se n'abakizubatse so uko intege nke batazigira ingo nyinshi zirara zishya bwacya mu gitondo zikazima cyangwa se ugasanga zarara zishya bwacya mu gitondo kumva intumbi yagaramye kubera ko abantu bahagaze ku narige sinadivorusa sinagira gute ugasanga yateye undi byuma ugasanga barahora muri polisi muri ribu ugasanga unda ari cirundi undi kumuji undi ari mwari cirundi kumuji nk'umuji winda so ugasanga rasiyo ntitangwa mu rugo ugasanga umugore yigize ikigande ugasanga ndase bumwe wese arakora ibye undi arakora ibye umwe arakora ibye undi arakora ibye umwe arakora ibye ugasanga umugore afashe inzira agiye ahantu runaka ntanabwiye umugabo cyangwa umugabo agiye muri gahunda ze bwite ntabwiye umugore bamugasanga bararaguza mu maroji ugasanga umugabo araguza mu maroji kandi afite urugo afite umugore afite abana ibyo rero usanga kandi barangiza bene abo gasanga ngo n'abakristo ngo ntibadivorusa wabyumvise neza bene iyo rero iyo niyo divorce mbi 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 iyo ni divorce mbi umugabo araryama aha umugore araryama hariya mu cyumba abana hariya barahura n'abana muri saro barabona papa turutse hariya barabona mama turutse hariya rimwe na rimwe ukaba wasanga umwana w'umwishyikira kuri nyina mama papa ko arara hariya cyangwa papa ko mama arara hariya nawe ukarara hariya n'ukubera iki iyo ni divorce mbi si umuco mwiza wo gutoza abana gusa icyaba cyiza abakizubatse navuga ngo Uwiteka ajye barinda kandi ajye arinda ingo zaba zikomeze kugira ngo ibyo nawe nabyo batazahura nabyo yego uri kugisha inama wenda n'ibibazo bikomeye by'urugo umwe babiri batatu icumi makumyabiri mirongo itatu se erega buriya iyo umuntu avuga ibyazi atandukanye n'uvuga ibyo atazi buriya hano umuntu ushobora kuvuga divorce ariko atazi divorce ariko kurodenzi divorce divorce nzi ububi bwayo sinavuga ngo hari ubwiza bwayo divorce ni mbi ni mbi ni urupfu nuko umuntu adapfa ngo harenzeho igitakaza rusoro cyangwa n'ahandi ariko divorce ni mbi ni ikintu kibi cyane itakaza divorce itakaza ubumwe bw'imiryango ibiri waba umugore waba umugabo urumva baba ari umuryango umwe ariko ubwo baba babaye separate baba separatinze kandi baba barahujwe n'abana umuhungu n'umukobwa baba barahuye baba barabaye gahuza miryango ariko none iyo bamaze kuba separate ba separatinze batandukanye ba divorce ubwo urumva ya miryango itandukanye nayo ubwayo icyabahuzaga ni umukobwa wabo cyangwa ni umuhungu wabo noneho n'abana ingaruka zikaza mu bana babyaye ugasanga rimwe na rimwe bagiye iwabo wa nyina abandi iwabo wa se n'icyizere cyari gihari mu bafamiliye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ugasanga ntabwo cyimbitse neza ntigihamye kubera yuko habayemo agatotsi ako gatotsi rero ni kabi rero ugasanga divorce yica igihugu yica umuryango yica urugo inshuti n'abavandimwe ugasanga nabo byabaye ibindi bibazo kuko wakubahaga wubatse ntabakikubaha ahubwo aragutinyuka nk'umuntu w'umunyantege nke ari naho utagira ijambo kuko uragira ijambo mu wubatse se rutayisire wumvise ukuntu yavuze pasiteri atubuse yakigisha abagabo kandi nawe atubatse so urumva rero ibintu byose ni ngombwa yuko bigira gahunda zabyo zikagira inzira binyuramo rero urumva imana itembereze divorce yitembereze ntikaze mu ngo z'abantu mu izina rya yesu divorce ni mbi abaryenga b'abapasiteri nyambona bagenzi babatera amabuye we ubona ushatse n'ushaka bwa kabiri haravuga ngo yifate burabura mu gihe umugore watapfuye urabona wowe utazaba kuko ugize ikibazo nta kibazo ubona kizaba kirimo n'ushaka bwa kabiri buriya rero ruberi hari ibyo abantu bibeshyaho iyo tugiye usanga bamwe bavuga ngo umushumba wayobora itorero atagira umugore
si byiza adushobora kwibaza ngo ariko Pawulo yarafite uwuhe mugore ko tumufatanye icyitegererezo kandi akaba yarigishije n'abashakanye mu ba Efeso 5:22 hatangira havuga ngo ibyo bashakanye bagore mugandukire abagabo banyu bagabo mukunda abagore banyu Pawulo ntigeze ashaka umugore ngo amukunde cyangwa umugore ngo amukandukire ariko yigishije iby'abagore hanyuma anagaragaza n'ibya divorce no gutandukana ngo niba mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore niba ashaka kugumana n'abakabatizera ntumusende niba atizera ntumusende ngo ariko mwene data w'umugore cyangwa w'umugabo nashaka gutandukana atane kuko mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore ataba gihambiriwe kubw'amategeko so urumva rero hari ababifata mu buryo bumwe Yesu ntigeze ashaka umugore ariko yavuze kubyurushako rero uyu munsi wa none umuntu akaba yavuga ati kanaka nta mugore agira nta mugabo afite kuki avuga ibintu binini ibi kandi nawe atabiri atabyujuje hari inzira rero umuntu aba yaranyuzemo zatuma agira inyigisho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko gusa icyo navuga cyo ntabwo divorce ari ikintu cyiza si ikintu cyo kwishimira kandi rero niba Imana yarababariye Yesu yaravuze ngo uwica Yesu yaravuze ngo ukora icyaha ngo uwica azababarirwa ngo ariko utukumwuka bera nazababarirwa niba Imana ishobora kubabarira umuntu wishe undi n'igihugu kikababarira umuntu wishe uwundi umuturage mugenzi wiwe ibyaha runaka bikaba bibabarirwa kuki Imana itababarirwa koze divorce ngo yongere nawe avuge ngo Mana mbabarira mu mahirwe ya mbere byaranze mu mahirwe ya kabiri kigikira sinzajya mu bya gatatu kereka ababikorera ingeso gushaka rimwe ugashaka kabiri ugashaka gatatu ukarenga ni ingeso hari ibintu gushaka bwa gatatu ni ingeso cyaba ari ingeso mariage eshatu ntabwo ibyo bintu ari byiza urumva ibyago ni rimwe wa divorce rimwe kabiri ariko gatatu kane ntabwo byaba ari byo gore bwa kabiri bikanga gatatu ntago washaka bose mu guhita nkora umuryango w'abana banje navuga rero bana dore wanyu ngaha uyu ndi cyo ndi hano aya ntago yakunda babigira bityo none urabaseka ntabwo navuga ngo nukubaseka so kubaseka ariko nanone mu rundi ruhande ntabwo bibereye ntabwo bibereye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bibereye sosiyete nyarwanda cyangwa n'abandi bo hanze n'indi sosiyete yo mu bindi bihugu yaba yumva ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo ari byo kuko ijambo riravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata Umunyarwanda yaravuze ngo akabigira kabizi karyimba gubugari bwaretse ibi bintu bya divorce hari ababigira mu bucuruzi business kavuga ndadivorusa n'uwa mbere mugira icyo mukuraho niba ntacyo afite ndashaka uwa kabiri nzakimukuraho uwa kabiri n'ibyanga nzashaka uwa gatatu nzakimukuraho kangahe kane gutya ibintu nk'ibyo ariko ntabwo ari byo gushaka ari oya nta rwose yaba ari business wabyumvise ntabwo ari byo rwose nzagusengera oya nzabona byanze bwa kabiri nawe nkavuga ko ugiye muri business reka nkubwire icyo ndakora ni ukugusengera gusa ijambo ry'imana yatubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'imana ngo ariko batsindishirizwa n'amaraso ya Yesu Kristo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'imana ariko si ubwo bushyuhe bwarenga bw'indengakamere bwatuma umugabo umwe babiri batatu umugore umwe babiri batatu bane ba papa mariage hari ugusambana ukaba indaya ugasambana hanze mu gusambana ugasanga irari ry'ubusambanyi nyenda ryarafashe ariko gukora mariage zingahe ebyiri eshatu enye ntabwo ibyo bintu ari byo ndetse udakoze mariage agasohoka ajya gusambana n'abagore batarabe barenze umwe babiri batatu bane uwo ni umunyabyaha uwo ni umunyabyaha kandi umunyabyaha Yesu ntiyanga umunyabyaha ahubwo yanga icyaha rero kuba
kuba umunyabyaha ukaba n'icyaha ni ikindi kibazo. Ya ndabona imvura itumereye nabi, reka dusoze ikiganiro dusenga tuzongera kuganira ubundi butaha. Urakoze cyane. Imana ihe umugisha bakurikiranye Baraka TV, inshuti za Baraka TV, inshuti za Pastor Claude Niyonzima, Imana ifite PS, inshuti za Robert Niyonsaba. Abantu bankunda ko batajya bajyandika ngo babimbwire ikibazo, hari abatazi ko ufite n'inyinya nziza. Ngo rero tuvuge dutya tuti umugisha w'Imana ubabeho, kadusenge. Data turagushimye mu izina rya Yesu, izina rifite ubutwari n'ubushobozi, uri mu izina rw'Imana ukubereye amaso bagutegereje. Kukari nta rindi zina twahawe mu isi n'umwe ryo gukirizwamo uretse rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami Imana, twarakubonye uzura abapfuye, twarakubonye ukiza diabeti, twarakubonye ukiza kanseri, twarakubonye utanga urubyaro, twarakubonye wubaka ingo zisenyuka, twarakubonye Mwami Imana ukura abantu mu byaha ubashyira mu buntu bwawe. Mwami uyu muririmbyi yaravuze ngo ngwino winjire, inyuma ni habi, abantu bose baze binjire mu bwami bwawe, baze binjire mu ijambo ryawe, kuko izina ryawe ari izina rikomeye cyane. Igicucu cya Petero cyakizaga abarwayi, nanjye muri aka kanya ndi ku isengesho, reka risange umurwayi ahari kwa muganga, nde kuyisengesho reka risanga umuntu uri mu kibazo runaka ari mu kukimukuremo, nde kuyisengesho reka wabuze urubyaro yakira urubyaro, nde kuyisengesho reka wabuze akazi ahabwa akazi nawe, nde kuyisengesho reka data twese wari ugiye kwirukanwa mu kazi, Mwami Imana bihagarara aka kanya kimara kumva iki kiganiro kubwo kwizera amavuta, nde kuyisengesho urwaye indwara yari yo yose reka yakire gukira mu izina rya Yesu. Uku kwezi kwa kane ndarekura imbaraga, ndarekura amavuta, amavuta y'ijambo, jambo ribohora, imbaraga za Yesu Kristo, mwuka wara w'Imana reka mugenere, aho umwuka w'Imana ari umwuka wa shitani n'uwaboneka. Mwami ndagushimye kubyibuse kandi ubikoze, bana na buri muntu wese uganze kandi utegeke, bana nanjye ubane n'uwo kuri Baraka TV, uyu wese ujye kwitegereza ikiganiro, uyu wese ujye gukora komanteri, uyu wese uri bukorera like, uyu wese uri bukore share, uyu wese uri bukore subscribe. Mwami Imana kujya ngajya kurikirana ibiganiro, turamusengeye tumusabiye umugisha, ganza utegeke muri byose, reka ibyo ukunda n'ibyo ushima. Mwami Imana uri bubone iki kiganiro agahamagara kugira ngo dusengane nawe, ibyamunaniye, ibyamugoye, imbaraga zamunanije mu izina rya Yesu. Daimoni karane munaniza, daimoni w'inyatsi, daimoni wanyamugirya nino mu izina rya Yesu, daimoni w'icyangiro uwo ndamukuraho, ndamutesha agaciro. Wari ugiye gukora ubukwe divorce zikareremba, wari ugiye gukora ubukwe data twese deception zikaboneka, ibi byose ndabihagarika mu butwari n'ubushobozi mpabwa n'ijambo ry'Imana. Urakoze Yesu kubyo wari kubikora ku isi yose. Buri muntu wese ugiye kumva iki kiganiro ahabwe umugisha nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, senze nizeye, amen. Umugisha w'Imana wabeho. Telefone ni 0782 51597, 0782 51597. Tubabwire ngo shalom shalom, turabakunda. Ciao ciao. Umugabo wa Claude yavamo umugabo wawe ya bamwe umugabo muberanye rwose, uze kumuhamangara ubundi rero muze kutanga, nanjye muzambwira ubukwe bwanyu mushimbe. Shalom shalom, Arbelio.